Nagiye ku macana menshi, ariko ica iragabura. Urakoze kumpa ikaze kuri ubushize wampaye icyayi, none nguze isamaki. Urakoze kabisa. Ngewe mu buzima bwanjye, urabona ko ngewe nari mfite umugore nyine, arafunga, arigendera, ashaka undi mugabo. Ndashaka kuzashaka umugore ntaziranye nawe. Yarakubabaje cyane? Oya, si ukuvuga ngo byarambabaje. Njye ntabwo nshaka umuntu ngo amateka y'uwo mukobwa cyangwa Ariko amateka nanjye nkoze yanjye. ikibazo kimwe. Yes. Umugore wawe uzi ugasanga baramujyanye, waramublaminze, wamutunze intoki? Oya, ngona ni iki? Icyo waravuze ati ni umuntu, nta kintu umuntu kitabaho ngo bigende gutyo. Oya, ahubwo iki, uvuga ngo ikibi ni uko ntari kuza nkaba umukene. Iyo gishimisha abagore, ariko iyo yumva ngo ndakora, nabaye superstar, ngomba iki, akabura ubona kuvuga ngo nta televiziyo itakinyina. Hello ladies and gentlemen, twongeye kubasuhuza kuri Tina TV Show Film no kuri Tina TV Entertainment. Tukaba tubifuriza ko tugiye kubagezaho umutumirwa wacu ariwe witwa Nyama Bondo. Tukaba tukwakiriye mu kiganiro cyacu, rero twishimiye kwishimana natwe mu kiganiro tugiye kugirana uyu munsi. Urakoze kumpa ikaze kuri ubushize wampaye icyayi, none nguze isamaki. Urakoze kabisa. Ariko ufite ikijwi cyiza, urakoze kabisa. Ayo, uramba narihinnye. Nshatse kuvuga na tenor, nshaka kuvuga na bass. Ufite impano. Ubundi uzi umuntu ufite izo mpano zo kuvuga amajwi yose? Ameze ate? Hari umuntu ngo yavugaga amajwi yose. Uwo muntu tumugeze iwawe. Uragenda ntiwereza ngenze no gutereta. Reka da. Urabona kuzeza ibitangaza. Ariko njye ntabwo nkunda, njyewe mu buzima bwanjye, urabona ko njyewe nari mfite umugore nyine, arafunga, arigendera, ashaka undi mugabo. Ndashaka kuzashaka umugore ntaziranye nawe. Yarakubabaje cyane? Oya, si ukuvuga ngo byarambabaje. Njye ntabwo nshaka umuntu ngo amateka y'uwo mukobwa cyangwa Ariko amateka nanjye nkoze yanjye. ikibazo kimwe. Yes. Umugore wawe uzi ugasanga baramujyanye, waramublaminze, wamutunze intoki? Oya, ngona ni iki? Icyo waravuze ati ni umuntu, nta kintu umuntu kitabaho ngo bigende gutyo. Oya, ahubwo iki, uvuga ngo ikibi ni uko ntari kuza nkaba umukene. Iyo gishimisha abagore, ariko iyo yumva ngo ndakora, nabaye superstar, ngomba iki, akabura ubona kuvuga ngo nta televiziyo itakinyina. Bivuze ngo abana bawe nibo bafite. Yes, niba bano basitari bakomeye bagiye gukoresha ikirori, bagiye kugira gute, ntabwo nzi ko batureba. Ngiye kubona nkabona arampamagaye, akambwira ati: "Bino bintu byanjye uzabizemo, itike yawe irahari." Akakohereza invitation. Nkavuga Urumva? ati, Kumva birashimishije. Birashimishije. Byaba bishimishije gutera imbere. Ariko ntugire ngo biroroshye. Ntabwo biba byoroshye. Nuba harimo nk'abamama bandi barimo kureba iki n'iki, bakabona ko bino bintu byoroshye. Bino bisaba ibintu bitatu ubundi: sixième sens, kutagira isoni na discipline mu byo uvuga. Ubu nta soni ngira. Oya, ni ukuvuga ngo kuba bagutunze kamera, noneho hagarara utunge umuntu kamera, urebe induru zivuga. Ariruka. Wumve amagambo akubwira, urabyumva? Ukuvuga ngo rero nyine biri mu bintu bigize gute. Ni ukuvuga ngo rero niyo mpamvu niyo kintu nagushimira ni kimwe: kuba wifuza kuzamura abandi bantu. Ya, kuzamura abandi ni ingenzi. Si ko turi gukora ikiganiro mbere, abantu benshi bumva ko biri kuvuga kwa ko ngo uri gucuruza, ngo uri kwinjiza, akareba ngo ngewe ngo urampa, ngo urafanta koko, ngo nakurebye, ngo naguhaye agasabu, uri kumva? Ariko ibintu tuba dukora biba bifite inyigisho, bifite message. Nk'ubu ngubu hari abantu batazi kurya neza, bazi ko kurya neza ari ibintu biba bihenze. Ntabwo bihenze. Akumva ko kugira ngo azarye indyo yuzuye bisa amafaranga menshi, akibagirwa ko ariye dodo, akikora akarima ke k'igikoni mu rugo, akarya karoti, ko ushobora kugaburira abana niyo ryaba igi rimwe, ibishyimbo, Ibishyimbo ariko birimo ibikomeza imboga. umubiri nyine, imboga cyane cyane. Ni ukuvuga ngo abantu bakeneye ibintu birimo poroteyine. Amashufureri hari abantu batayazi, amaburokori hari abantu batayazi. Umuntu ajya guhaha rwose akabirenga, ngo ni iby'abakire. Y'abakire. Nta biryo by'umukire, nta biryo by'umukene. Aha, abantu bavuga benshi harimo ababa bazi ko kurya neza ngo ari inyama, ngo ari amafiriti, ahubwo biriya biryo nibyo bifite ikibazo bwa mbere, nubwo tubirya, abenshi turabirya rwose. Reka kamusaba gukubita akantu. Kuba umukire, kuba iki, kuba umukene, byose ni mu mutwe. Ni mu mutwe kabisa. Kuko hari umuntu. Uba uri middle, uri hagati no hagati, ariko utamucishamo ijisho. Cyane rwose. Hari umuntu uri classe utazi kubaho. Wabyumvishe? Kubera ibintu byose ni mu mutwe. Mu mutwe. Kuba warisobanukiwe gutya, wisobanukiwe. None ikindi kintu nashimira, nemeye kuba umugabo wawe agushyigikira muri bino bintu, kubera ko iyo umugabo agushyigikira muri bino bintu, ibintu bigenda neza kuko muba mubyumvikanaho. Aya ni ingenzi ko umugore n'umugabo bashyira hamwe. Erega usibye kwitwa umugabo w'umuntu n'umugore, erega abantu bari inshuti, muba mugomba kuba inshuti bwa mbere mbere ko mwitwa umugore n'umugabo. N'umugabo oya, n'ubundi buryo ni ukuvuga ngo ubundi umugore n'umugabo cyangwa kuko wari ukunganira, kungurana ibitekerezo. Kandi bariya abagore mureba kure kuturusha. Abagore turashoboye. Muri uyu muryango. Ahubwo bajya baducira urubanza ngo ntituzabishobora, ngo ntituzagira dute. Ni ukuvuga ngo muri bino bintu habamo abantu bakunda abandi n'abantu batwanga. Umuntu ugasanga agiye kwandika commentaire, ibyo bintu ngo ntabwo mugize. Wowe andika commentaire, ariko wanakanze subscribe na share. Nushaka kujya wandikamo ibyo ukeneye, ariko wabikoze. Ibintu byinshi tugusabye. Ntabwo ari byinshi. Twebwe nta Ikintu nkunga ndimo tukwatse. ndavuga, buriya kubaka umuryango mwiza nkawe, ikintu uta kubaka nk'umuryango mwiza, wumva kubaka umuryango mwiza gute? Umuntu yakubaka umuryango mwiza? Oya, yewe ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere, ubu nishaka umugore azateta. Uzamwumva, umwubahe. Oya, azaza nigenga. Ariko uzi inshingano z'umugabo ubundi ku mugore? Inshingano z'umugabo ku mugore wumva ari nk'izihe ku nkawe, ku bwawe? Kubera baravuga ngo iyo ushaka kureba ko urugo ari rwiza, ureba ko umugore asa. Umenya ko urwo rugo rwubakitse neza. Ushaka kumenya ko igihugu ari cyiza, urebera kuri perezida wacu, ukuntu twisanzura, ukuntu tubaye, Umutekano dufite, amahoro dufite, ukuntu tuvuga ibyo dushaka, ukuntu wahaye ijambo. Kera bari baba bacanga ishyi. Ndashaka amazi. Muhe amazi, Christine. Ntabwo ariho ari kwishe. Oya. Ariyo igeze naba ndimo ndavuga. Noneho sobanurira abantu bawe ku bintu ukora. Njyewe nkora kuri Tina TV Show, Top Filime, ducishaho amaseri, ducishaho Why Me, ni filime agace ka mbere n'akagore n'aka kabiri, aka kabiri n'akagabo n'aka gatatu. Why Me bivuze ngo kuki njye. Kuki njye. Kuki njye rero hano, kuki njyewe. Nimba muri filime zose ntajya buri umuntu kuki njyewe ubyibaza. Kuki njye ntakinnye. Kuki njyewe ntawe mu kirere, kuki njye banciye inyuma, why me. Kuki njye nacitse akaguru. Kuki bambenze mu nkuru nyinshi cyane. Noneho tukagira Tina Series, ni uruhererekane ruzakomeza, tukagira n'icyo bita Tina TV Entertainment, niho ducisha iki ibiganiro kuri Tina TV Show. Mwamfashije kubivuga ko bijya binanira. Entertainment. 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 Si ngombwa ujya uvuga Tina. Birakomera. Si ngombwa ujya uvuga Tina TV, ibindi baza iyo ushyizemo uhita ubibona. Tina TV Show. Entertainment. Yes. Manzi yabivuze, Manzi noneho. Ariko ibintu by'akarusho ufite kurusha ibindi nakunze bireba Abanyarwanda bose, kiriya kintu wakoze cyo gukupa abantu telefone, ukazana telefone wari ufite bakaguha inshyashya. Top up. Ngo top up. Noneho niyo wazana akarashani, upfa kuba gusa ufite telefone, uraza akagushyira ku iterambere kugira ngo bajye kuki kuri Android. Turashaka ko Manzi uzaza ufata aga highlight ku kazi iwacu muri iPoint Nazi Shop, twereke abantu badukurikira, kugira ngo noneho tujye tubabwira banabireba, none editinga ugashyira. Telefone umuntu twakoranye uranamuzi, ntabwo ndimo ndamwamamariza, niwe wayimpaye. Urumva ngo nanjye yemereye telefone, nzaza kuyifata kariya barimo baramfata, tujye tubyereka Abanyarwanda ko atari ukugira gute. Ari ubusikama. Yes, ni ukuvuga ngo rero iyi ngiyi wayimpaye baramuzi. Ndamuzi. Uramuzi, iki kiganiro urakibonye arimo arayima, ni gutya byatangiye. Ni ukuvuga ngo rero bafana mudukora kandi mudukurikirana. Muraze tuzakora akandi kaganiro noneho turi mu iduka, murimo kureba ukuntu bikorwa, mureba ko buri kintu cya mbere ni icyizere. Kandi uri umugore wivanye mu cyiciro wigeze mu kindi. Icyiciro cya mbere ngomba gushimira, warisobanukiwe. Okay. Yenze no mitoma. Nabibonye, urakaze, urakaze rwose. Icyakubwira. Mwumve. Chérie. Murumva, muri iPoint dukora top up, bivuze ngo niba ufite aka X ushaka 12 Pro Max, ufata X yawe ufite ukayiduha, tukayicheckinga, tukabona imeze neza, tukakugira iki, ukongera amafaranga make, tukaguha telefone wifuza, phone yose washaka, washaka Pixel, washaka Samsung. Ikindi kintu, tugira ama accessoire yose, amaso ya kamera, screen protector, cover, bivuze ngo protectinga telefone yawe. Kandi ikindi kintu, iyo utunze telefone ukomeje phone yanjye. Cameraman nari nayikubye. N'iyi. Ubu iyi telefone hano mba ntunze, aya ni amafaranga. Ubu kano kanya ngize ikibazo nkajya mu mujyi, bampa miliyoni. Niyo batampa menshi ariko bayampa da. Bayaguha ni we niyo baguhamagara. Bahita bayampa. Ikibazo cya 800. Nkahita nikemurira ikibazo, nkongera ngakora, nkongera ngashaka andi mafaranga. Ukazagura indi. Azagura indi. Rero mutugane, muduteze imbere. Ni kuri Tina TV Show, ariko muzagere kuri iPoint Tina Shop, ni mu mujyi ku iposita afasi yo kwa Makuza, hepfo mu gikari. Wari ubaho nimero za telefone murazisangaho. Na nimero za telefone turazibaha. Nimero ya telefone niyo muri busanzwe niyo 07. Uzamuhamagara, si ngombwa kuyibabwira. Uyishyira imbere kuri ki, kuri thumbnail, noneho umuntu wese ajya ayishaka ajya guhamagara. Mujye muhamagara. Urashyiraho nimero kuri no kuri WhatsApp. Yego, njyegira nimero imwe rega. Yes, urumva ko agira nimero ngo tujye no gukora akantu k'agapublicité, mugiye kujya mureba, murebe ko ibyo bintu bikorwa atari amagambo. Ikindi kintu, tunica n'inyota y'abantu. Uramutse wicana ufite icyaka rwose, dusanga i Nyamirambo. Ego, si dufite ibintu binini, ariko dufite agapetit bar kameze neza, dutanga serivisi nziza kandi inoze. Banyarwanda rwose, turabakunda, mutugereho. Bagabo mukunda abakobwa beza, bakunda abakobwa beza b'inzobe. Ukunda inyama, twotsa neza, dufite igikoni kimeze neza. None se ni ukuvuga ngo kubera ko abagabo aba ari abagabo bakunda abakobwa b'inzobe, dufite abakobwa b'inzobe bakwakira bapfukamye, twaba i Bugande. Twakwiye Bugande kabisa. Bakwakira bapfukamye, baracyafite umuco. Mutuyoboke rero, muze tubakore serivisi Wowe gera i nziza. Nyamirambo baze ngo Tina. Ni ukuvuga ngo Hafi yo ku isoko, utajya ku ibyo isoko, byose ushaka ahantu hari kumenya, utubari twinshi cyane. Niba ushaka kumenya abasitari, niba ushaka kumenya iki, ushaka guhuza nande, musange ku kabari i Nyamirambo. Nimero ya telefone urayisangaho, cyangwa umwandike kuri WhatsApp: "Boy, tuberereye nze mbe nibereye iwawe, mbe ntuje." Ni mu mahumbezi, kuko ibyo urabona ukuntu yakira bakirana urugwiro. Hari amahumbezi, ni lodge iri ku ruhande rwacu, ntabwo ari iyacu. Oya, ni mu mahumbezi nyine. Ni ahantu N'ubu nyine. nanjye hano ni mu mahumbezi. Icyo bita amahumbezi ni umuyaga gusa. Niba uri mu kabari bateretse amaso gutyo. Yo mana we, uyu mugabo ntabwo yoroshye. Abafana mu nkuna kare mu nkuru zijya kuzitwara. Banyarwanda, ndwaye amaso, uku niko ndeba buri nabi munsi. We. Yewe we, okay, abantu bamwe nkunda icyoroshye, abandi nkunda Squad. count bed. Rero turabakunda cyane, ni ukuri mudushyigikire, muduteze imbere. Ni kuri Tina TV Show, murakoze cyane.